Ni icyo utakora mu buzima niyo wakwishyurwa akayabo? Kubera iki utagikora? Mu buzima ikintu ntakora, njyewe ndi n'umurasita buriya, sinshobora kugambana, kugambanira inshuti yawe. Buriya n'icyo baguhaye ntacyo kikumarira. Yumva rero ibyo wampa byose ari ukugambanira inshuti yanjye cyangwa se kugambanira igihugu cyanjye, kuri icyo kintu numva ntari tayari. Kuba corrupted, noneho ukanahemukira umuntu w'inshuti yawe. Rafiki, tubwire kubera icyo utabikora. Kubera ko mu buzima bwawe bwose uguma wishinja, urumva ugumana iriya remords mu buzima bwawe bwose. Noneho iyo bikarushaho kuba bibi iyo ibyo baguhaye byanarangiye, iyo wabimaze, kuko nta bidashira, kandi nk'ibyo ubishira vuba rwose. I know. Rero iyo wowe ugumana ideni ryawe ku giti cyawe witeye.